Alright. Ntangira mvuga ngo what up big boys and young girls nize kandi hose muri umeze fresh sana. Yeah. Nujya wumva dutangiranye gutya jya wumva ko ibintu bigiye kuba moto. This is your boy the one and only. Nkaba mbasuhuza ndi mu murwa mukuru kati hita KTL. Nyita AI. Yeah. Alright. Showbiz giye kuryoha kuko nagafashemo. Nyita the king of the AI. Nyita amaso ya streets. Nyita everything. Nyita ikintu cyose wumva ushaka hano muri showbiz nyarwanda. Yo, nizere ko amakuru mbafitiye yo ni menshi cyane byatsa. Mbibutsa neza ko turi kuwa gatanu. This is Friday. Ebana nge ndi umuntu wa mbere ukunda guhora seka kuri uyu mic ebana. Vibes bari vibe. Wabura nge numva bavuga ngo ni back to baba. Yo, saga after saga. Ibintu hano muri showbiz nge numva bavuga ngo I don't want peace. I want problem always. Alright. Bajya bavuga ngo nta bwami butagwa. Nanone bakavuga ngo iyo witwaye neza muri ubu buzima ukagira discipline ibintu bigenda neza sana. Umugabo bita Dumba. Subwa mbere subwa kabiri sinubwa nyuma arize kuri kamera kubera gahinda. Dumba ni umuntu umwe mu bantu baba muri showbiz mu gisata cy'imyidagaduro hano muri Rwanda, muri showbiz ya entertainment hano mu Rwanda. Yagize gutya rero ebana agahinda karamwica aravuga ati rero ibintu byo kwihirana agahinda jyenyine ebana reka ngature TikTok. Abantu rero bitegeze bamenya imvo n'imvano ndagira ngo tuve imuzi. Tunasobanure neza tugenda twanariza gake ni igiki kiri gutera abano bagabo bagenda baterana mu bihano kuri showbiz bitereka. Kamera zarabikemuye, of course kamera zagize gute zikora umuti sana. Umuntu se yagira akabazo gato yakagendanye n'ibintu bya hano muri showbiz gati yitereka akahita avuga ati uzi n'ibindi se ibi ntago bishoboka. I don't want peace. Ndagira ngo tugendane neza muri uyu murongo w'imbere imbere mu rugamba rwa showbiz. Buri wese ari guhatanira kugira ngo izina rye ritandura. Buri wese ari guhatana kugira ngo ibikorwa bye bigende neza haba ku ruhande rwa Dumba hakaba no ku ruhande rwa Empire. Reka rero duse nk'abajyamo gake deep in state. Twicaremo neza twicare mu murwa wa showbiz. Nababwiye ngo mushake mu nyitse umwami wa AI. Of course. Rero mu minsi ishize cyangwa umwaka ushize umuntu bita Irene akaba na CEO na co-founder wa Empire akaba ari umwe muri showbiz nyarwanda uzwiho kuba yazamura impano zigiye zitandukanye cyane kuri street ya YouTube kuko igitangazamakuru cyo navuga ko cyari cyemewe cyo ntaga kigikorera asigaye yikorera hano kuri Empire. Rero uruzinduko yigeze kugira muri leta zunze ubumwe za Amerika cyane muri Canada. Yarari kunuganuga gutegura concert y'abakobwa be ari we Dore na Vestina. Concert yabaye igenda neza sana. Ngira ngo concert 50% umugabo bita Dumba yabigize mu ruhare kuko umugabo bita Empire buriya baravuga ngo nta bwami butagwa kandi bakongera bakavuga ngo iyo ititwaye neza muri in this life ukagira akantu kameze nk'akanavuga ko kari indiscipline mo gakeya ibintu bigenda nabi amabanga yawe agenda asohoka gake. Reka turebere hamwe rero ni igiki kiri gutuma intambara iri hagati ya Dumba n'umugabo bita Empire ariwe Irene kasha amakokiro Irene murinda habi. Rero barakubwira ngo ikibazo giteye gitya. Ikibazo rero kiri hagati ya Dumba ndetse na Irene cyatangiye ubwo umuvandimwe yiterekaga nge mbizi kera cyane byatangiye ubwo umuvandimwe yiterekaga
murabona hano muri showbiz nyarwanda abantu basigaye bicana kubera views rero ziraje rirarikoze mu bantu bashinjwe ko bashobora kuba baramamaje cyangwa barasakaje amashusho ya Yampano ari gukora igikorwa giteye ubwoba, igikorwa cy'indega kamera, igikorwa kitagakorwa n'abantu bafite ubwenge. Rero Irene yagize gutya aritereka aravuga ati ngiye ngomba kuba uwa mbere mu ku breaking, dore ko breaking news zizarikora muri iyi mihanda. Abagize gutya ababaye Yuda, nyuma yo kuba Yuda agize gutya ateretse Yampano kuri kamera. Ati mu bantu bampemukiye, mu bantu batumye ebana amashusho y'urukoza Sony yanjye asakara ndetse agera no ku banyarwanda ndetse na streets, ikaba streets babashyizemo umugabo bita Dumba mu kubimenya rero ebana amabere ayikora, amaze kwikora arasenga, uwo ari gusenga asaba Imana avuga ati man Irene, ushobora kuba utarunzi, ushobora kuba utaruzi agaciro nari naraguhaye, ushobora kuba utaruzi ni igiki ngomba gukora muri iyi showbiz, ushobora kuba utaruzi ibagambo menshi cyane mu kugezaho umugabo bita Dumba yasabiye Irene amusabira icyo bita iduba. Mbibutsa neza ko turi mu gihe cya mwezi Ramazana, turi hafi kugera mu gihe cya mwezi Ramazana, ariko buriya nujya ubona umuntu umugabo yiteretse imbere ya kamera ari kurira bro aba yababaye sana. Gusa nyine nicyo iyi niyo bita showbiz. Bamwe baba bafite amakuru agiye atandukanye, abandi baba badafite amakuru agiye atandukanye. Nuko rero Empire mu kwaka icyo bita visa de séjour, ni visa itangwa mu gihe ufite uruzinduko mu mahanga. Umuntu bita Dumba agahinda gakabije byatari mu mujinya urakaye byatari, inzobere yahindutse umutuku kuri TikTok yarari gusobanura ibintu bigiye bitandukanye, agahinda, comment zuzuye urukundo, comment zuzuye urushuko byatari. Bamubwira ati Dumba tuza, turabizi ko nubundi ari umugome, turabizi ko nubundi nta kiza kimuva asibavandi tujye buriya baravuga ngo kubaka biragora, ariko nyamuneka gusenya bikaba ebana ari akantu koroshye. Umuntu bita Dumba rero yarahiye ebana yivimuzi, aravuga ndi muri ubu buzima umwanzi wa mbere ngiye kugira ni wowe Irene, ni wowe Empire, ni wowe Irene murinda habi. Ibi bikaba bije bikurikirana n'umugabo bita Yakoze we yarabisobanuye, abantu bamutera amabuye, ariko nge ntabwo ndi bujye ku ruhande rundi ngo mbogame mvuge ngo ibi ngibi niko byagakwiye. Bro, turabana abagabo wakagombye kuba uri kwirukankira kuri source yo kugira ngo ubone views byatari, ukabanza ukareba impande zombi. Dumba rero iyo yibeshye agahamwa n'icyaha, urumva iyo yibeshye agahamwa n'icyaha aho yarari anytime anywhere any year bari kuzamufata bakamuryoza. Iki cyaha Yampano yaba yarareze abantu bose bagiye basakaza aya mashusho y'urukoza Sony ku mbuga nkoranya mbaga. Mbibutsa neza umuntu bita Jihad, umuntu bita Jana, the king of street, bakaba barahamijwe n'icyaha cyo gusakaza amashusho y'urukoza Sony ya Yampano. Bakaba barakatsiwe igihano gifungo cy'imyaka cyo gufungwa imyaka 3 ndetse n'izahabu ya miliyoni 3. Mbibutsa neza ko John ari kuburana ari hanze, ntaga we ari muri ya minsi 30 yo kuba bamufiteho ikibazo kuba yanacika. Akaba asigaje iminsi 5 yo kubujurira kugira ngo ibintu bigende neza sana. Imvo n'imvano rero yo kugira ngo bamwe muri ibisange muri izi saga byahereye ku mugabo bita Jihad rero akaba ari wa wundi wakulaga kuvuga amakuru ari kuri streets, akaba ari wa wundi wavugaga amakuru ari kuri streets bigiye bitandukanye. Akaba agiye sanga undi mugabo bita Fata ku mavuta nawe uri imageragere. Ibi rero bantu b'Imana ibi turabigendamo dute, kubera ko urabona ko street yabaye ngo I don't want peace, I don't want problems always. Rero Dumba rero umutima wageze mu gitereko, arongera asubiza umugabo bita Irene, amubwira ati tuvugisha kuri Irene,
ese wabonaga kuza kukwakira hano muri Canada ndi umusazi, wabonaga kuza kukwegera nkakubwira ukuntu agakino tugiye kugakina, ukuntu ugakino ka gospel tugiye kukagira worldwide, ugiye kuza hano muri Canada ugategura ibitaramo, ejo bundi ukisanga Chicago, ejo bundi ukisanga Europe, ahantu hagiye hatandukanye. Murabizi neza ko Irene yigeze kugirana akabazo ka YouTube channel ya bariya bakobwa be biza guhurirana n'andi matsiko tutabashije kumenya neza, ariko nayo turaje tuyashyire hanze. Barakubwira ngo inzu yatewe amabuye n'ubundi irakomeza igaterwa amabuye, kandi bakongera bakavuga ngo uwayiriye ntawo utayiryaho. Umuntu bita Irene rero dutegereje kubona icyo street iri buvuge, dutegereje kubona ko byibuze ari busabe imbabazi Dumba, dutegereje kubona ko mu kiganiro yaba yarakoresheje yampano, dutegereje kubona ko icyo kiganiro wenda hari ikindi kintu yagikoraho, dutegereje kubona umuntu bita Irene yakwiyunga ndetse na Dumba, mu gihe Dumba we yatangaje avuga ngo umwanzi wa kabiri mfite kuri Senyagasani, we yemera ko umwanzi Satani we ari umwanzi w'abantu bose, cyane cyane kuri Dumba wanga Satani cyane. Yongeye aratangaza aravuga ati undi mwanzi wa kabiri mbonye nyuma ya Satani ni wowe Irene Kasha Amakokiro aka Murinda habi. Mbongera mbibutsa neza muri dosiye yaregwagamo, haregwagamo umuntu bita Jihad, umuntu bita K John, umuntu bita Pazoman wigeze kugaragara mu kibazo cya Yago Pondatsa, hakongera hakiyongeramo umuntu bita Dumba. Hagiye habonekamo abantu benshi bagiye batandukanye, gusa amakuru ahari kandi y'ingenzi kandi meza nuko umuntu bita Pazoman yasohotse, gusa akaba icyo cyishimo, akaba icyo gitego Dumba yaba yagize. Wowe rero ukiri mushyashya rero komeza ukore subscribe, kuko ngewe ebana naje nyita the king of AI. Komeza dukurikirana kuri street yitwa Afrotrix Media, ngewe na showbiz igiye kuryoha kubera ko nagafashe hebo.